Ariko Mana koko, ubu YouTube yanjye izazamuka byagenze gute? Ndebera, ubu se imizigo simba nayibahaye, hari uko ntaba nagize? Run. Ako ndebera, ndacyari hasi kabisa, sinzabigenza ya. Aha, nabyo byakunda. You be mumu. Reka nze, reka nze. Aye mama we, dore cyangwa ndasaze. Yewe. Aye mama we. Aye. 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 Oya, waragoswe umwana nk'uyu, oya, waraswase, ibaze we ngo yaranakwimye. Ariko noneho si ibintu Nyagisari badushyirira muri iyi minsi. Comedy arimo akina muri iyi minsi zirarenze. You be mumu. You think say you dey wise? Oh my God. Wa mukaritasi, urimo urashimagiza Nyagisi uyoboye ko Damas Comedy abaho. Ariko wakagabo k'amakote, ubu nkaho tutabeshya yumoye iki koko? Akagabo k'amakote, ariko sha wowe urifata ukaza ahantu kuri network nk'aha ngaha, ukajyaho ukareba comedy za Nyagisi. Wese icyo nicyo ndijije tutabeshya. Kuzireba simbyanze, ariko se njyewe ndifata nkafunguza YouTube channel kuri mega zanjye, nta uploadinga y'amavideo ngiye mba nikoreye gutya, iba ikiri ahantu nka hariya. Run. Urwego iri ariko urarubona mwese. Ubundi ndibaza kubera iki uva utarimo ureba comedy zanjye. Ariko nakubwiye ngo wowe channel yawe nimba ntayizi, uragira ngo nkore iki? Serious, ntayuzi? You be mumu. Wakahubwo waje wayimbwiye byibura nkazi kuza ndimo nirebera byanase yo nkwe no muri mood, ngwe muri mood njyewe. Ese tutabeshyanye, comedy wari urimo ureba zirashekeje? Wese wabonaga harimo seka. Nimba zagushekeje rero, fata telefone yawe, dore ngiyi warayiguriye, andikamo Damas Comedy. Hanyuma? Useke birenze uko wari urimo useka. Jesus is Lord. Sawa, ntaribi kare kose sinzi umbwira utankubitishye waje kuvuga. Sorry, mwihangane, mwihangane gusa, nyarukiraho urebe, nyarukiraho urebe. Nyine reka njyeho ndebe, ako nawe ibyo. Kandi umva se, umva, unasharinga, unasharinga, udasharinga urundi rushyi rurajyamo. Apostle, we hear of this. Urumva ushaka aba. Oya, ntabwo rujyamo, ntabwo rujyamo. Sharinga wowe gusa, reba, kore subscribe, ariko icya mbere kore subscribe. Uhoraho ugendere. Kuko ngibi ibintu ngomba kubyigira. Gendere, nta Ibi bintu bindi. ngomba kubyigira. Wigize umurokore nziza uduke mama wawaze uko mbikora nziza ko mbikora. Ariko bro, ndabona hano hari amarezo. Yahatari hano, ndabona biri kugenda neza, wagira ngo turi gukoresha 5G. Ewana kabisa pe. Noneho si movie ndi kureba, ni akahebuzo kabisa. Run. Ewana, njye ndi kwirebera comedy za ba Damas, ndabona bahatwitse kabisa. Serious, Damas yashyizeho bro? Yahatari yashyizeho, ariko iyo yashyizeho uno munsi ndabona irenze. She what? Ajya ni ukwandikamo Damas Comedy ra? Yandikamo Damas Comedy rebe kabisa. Oh my days, irú ọmọ wo wá rèé nítorí Ọlọ́run? Mo jẹ jìyà lórí àwọn ọmọ yìí o. Ó jìyà lọ, you will move out. You will move out of this house. You will move out of this house. Salama bro. Salama bro. Bimeze bite se? Ni sawa pe. Muba muri ku murongo? Yandiho kabisa. Ufiteho utumega se? Urumva utumega twabura. Ibi ni ibiki uri kureba se? Ndimo ndareba comedy za Damas. Ndabona watakayeho wa kintu. Urabona comedy yashyizeho uno munsi uburyo imeze se? Komerezaho, komerezaho, ni byiza, reka ndebe neza. Urabona comedy uno munsi yashyizeho ariko. You be mumu. You think say you dey wise? You are a mumu man. Hanyuma se ko nta subscribe wakoze wakika? Urabona twirirwa twauploadinga nta subscribe dukeneye. Salama nawe bro. Jesus is Lord. Ntaribi nubwo wanyihorera gusa man, ndabona baba wabikurikiranye nawe kwa Damas. Sha ni hatari kabisa, reka turebe ko nawe subscribe wayikoze kabisa. Ndebera nawe, nta subscribers wakoze, nawe ugomba kurya uruhu. So wenda kubabariye. Apostle, we hear of this. Mbabariye ku zihe mpamvu se? Nkubabariye kuko utakoze subscribe, ariko ubundi nakabaye nawe ndugutambitse. She what? Bivuze ngo buri muntu utarakoze subscribe uri kugenda umuha urushyi rw'ubuntu. Cyane rwose, ahubwo wowe uratomboye. Yesu! Ubundi bunaka arugukubise. Jesus is Lord. Sha nkugiriye imbabazi. Kungirira imbabazi se njye nkaba ntazo ndi bukugirire? Uranga kungirira imbabazi se nakoneshereje? Hari ideni nkurimo? We hari ideni nkugira? Nta deni undi mari kuri ukubise, ni petit frère. Nta mwana muto, wihangana. Urushyi wankubise ntarakwishyura, ntabwo nakihangana. Ese grand frère, tubigenze gute? Okay, subscribe washakaga ndayiguha. Sawa, murakoze rwose. Ariko urushyi wakubise petit frère uragwishyura. Ese grand frère, mwanshyiremo imiyaga mukankorera ako gasubscribe ngataha. Turashize none. Ayé mi, tèmi bá mi. Apostle will hear of this. Ese bro, iyo sub mwayikoze? Jésù. Wari ufite yongereho babiri. Sub ebyiri zijyana n'urushyi na jito. Yes. So nizere ko iyi video yagushimishije. Ikintu cya mbere ngushimira ni ukuba wafashe umwanya wawe ukayireba. Ikindi ngusaba ni ugukora subscribe, ugakora share, ugatera comment. Ciao ciao.